twongeye kubaha ikaze mu kiganiro Karame Mubyeyi bigezweho na Tuyisenge Lucy umubyaza. Kuri uyu munsi mpuzamahanga w'umugore twishimiye gukora ikiganiro turi batatu, turi kumwe n'umugabo, turi kumwe n'umubyaza, aho tugiye kurebera hamwe uruhare rwa buri wese mu kuba twateza imbere ubuzima bw'umugore n'umukobwa. Nk'uko insanganyamatsiko y'uyu munsi iri kuvuga ko abagore bose, abakobwa bose bakwiriye kumenya cyangwa se kwita ku burenganzira bwabo, ndetse bakita no kubyerekeranye n'ubuzima bwabo bw'imyororokere, bakanasobanukirwa uburyo bakwiriye kuba bafite ubushobozi bwo kwigira kugira ngo bashobore gutera imbere. Muri iki kiganiro rero turaza gusesengurira hamwe uburyo uyu munsi ari umunsi ukwiriye kutwibutsa uruhare rwacu, ndetse no kutumenyesha cyane uburyo dukwiriye no gukumira inda ziterwa abangavu, cyane ko muri uyu munsi mpuzamahanga umwana w'umukobwa yagarutsweho kugira ngo nawe ahabwe agaciro, amenye uburenganzira bwe ku byerekeranye n'ubuzima bw'imyororokere, amenye kandi itegeko rimurengera, ndetse abashe no guhabwa imbaraga mu kwigira kugira ngo ibimudindiza n'ibimutesha agaciro nk'umukobwa bibashe gukurwaho. Murakoze cyane, turabakiriye. Icyambere nk'umugabo ndetse njye nkunda kuvuga ngo I'm here for she. Iyo duhuye n'uyu munsi mpuzamahanga wahariwe abari n'abategarugori, hari ikintu kinini binyibutsa. Icyambere binyibutsa ko nabyawe kanabyo n'umugore. Icya kabiri binyibutsa ko ubuzima kubaho burya bituruka ku mugore. Nta muntu uri kuri iyi si udafitanye isano, udafite ahuriye n'umubyeyi. None iyo tubinabihuje noneho no gushyira hamwe ari ibikorwa byacu, ari amajwi yacu, ari imbaraga ngo duharanire kuzuza uburenganzira bw'umugore n'umukobwa muri rusange, aho tuza no gukumira inda zikiri mu bangavu. Birasobanura ngo ngewe navuga ko uba cyane mu kuharanira uburenganzira bw'umugore n'umwari, ari n'uyu uri mu twita impirimbanyi z'uburenganzira bwa muntu, akaba no navuga muri media influencer, ari n'uyu nguyu nk'umubyaza mu rwego rw'ubuzima. Twese ahari duhura n'icyo kibazo, icyo ni cyose ngo dushyire hamwe ture ko twaha imbaraga uyu murongo leta yashizeho, ariko natwe twemera wo gushyiraho guha uburenganzira bwuzuye, si no kuba kuko barakwiye ntabwo tuba wo guharanira ko twese ari abagabo, abagore, cyane sina mu bakobwa bagira uburenganzira bungana muri sosiyete tubayemo. Umubyaza guha uburenganzira abana b'abakobwa b'abangavu busesuye, bakabasha kubona ibyo bakeneye ku buzima bwabo bw'imyororokere, bizabarinda ibyago bashobora guhura nabyo basamye inda zitateganyijwe. Ikindi bizabafasha gukomeza kwiga amashuri yabo, bibafashe kugera ku ntego z'ubuzima, bibafashe kuzavamo abagore beza, ababyeyi beza b'u Rwanda twifuza. Urakoze cyane. Ntekereza ko twese umuntu wese afite aho ahurira cyangwa afite ingaruka zishobora kumugeraho bitewe n'uko umugore cyangwa umukobwa yahohotewe. Niyo mpamvu dukeneye amajwi ya buri bantu, guhuriza hamwe imbaraga zacu. Byanze bikunze iyo umugore yahohotewe usanga inzego z'umutekano zigomba kuboneka kugira ngo abone ubutabera, hakaboneka ababyaza kugira ngo bashobore kumufasha kuri bwa buzima bw'imyororokere, niba bwangiritse, niba yatwise bamukurikirane, niba se habayeho kwandura za ndwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina idakingiye, ashobore kubona ubuvuzi bw'ibanze. Urumva rero yuko abantu bose barimo. Noneho rero uruhare rw'abagabo, nk'uko turi kumwe n'umugabo muri iki kiganiro, ni ukuvuga ngo nabo bafitemo uruhare rukomeye cyane, kuko iyo ari n'umugabo wahohoteye uwo mwana w'umukobwa yisanga yagiye mu maboko ataraye, ari mu nzego z'umutekano cyangwa se bakaba banamufunga. Urumva rero nihazamo noneho uruhare rw'abagabo, uyu nguyu arabijwi rikomeye cyane mu kutubwirira ba bandi bahohotera aba bana.
cyangwa se bahohotera abagore mu kutubwirira ba bandi batanazi ko bari gukora ihohotera mu gihe bari gusambanya abana bakiri batoya. Murumva rero ko uruhare rwacu twese rurimo. Minisiteri zose zishobora kwisangamo. Niba wa mwana yari umunyeshuri, Minisiteri ya Education irazamo, Minisante nayo irazamo kuko azakenera ubuvuzi, Minijust izazamo ko azakenera itegeko rimurengera. Uzisanga na good governance yajemo kubera ko imiyoborere myiza ikeneye kuba abantu ari bazima ndetse n'abaturage bamerewe neza. Twese rero amajwi yacu arakenewe. Niyo mpamvu iki kibazo cy'inda ziterwa abangavu kuri uyu munsi mpuzamahanga w'umugore twakigarutseho cyane kugira ngo mu gihe isi yose yatangiye noneho nayo kure kuganizinga cyangwa se kuvuga ngo n'umukobwa nawe avugwe. Urumva ko dukeneye ko imbaraga zacu twese zizamo kugira ngo turebe ko twahashya iki kibazo abana bacu b'abakobwa babe bazima. Ngira ngo wenda n'akandi karusho jewe uretse ko ndi n'umugabo kandi nkaba n'umuntu ushyira imbaraga cyane mu gushimangira ihame ry'uburinganire cyane ku no guha agaciro umwari n'umutegarugori, ariko nanize ibintu nize ibyo bita global health. Yego. Global health sobanukira n'ubuzima muri rusange. Nkuko bisobanuye neza, global health twemera ko ubuzima buriho kubera ibindi bintu byinshi bibukikije. Hariho ko kuvuga nyine abo nzego z'ubuzima, inzego z'umutekano, ubukungu uko buhagaze, uko amategeko ashyirwaho na policies, uko environment iba imeze, ndetse n'uburyo umuco cyangwa se n'isaranganya ry'ubuzima riba ryubakitse. Rero tuvuga ngo iyo tuvuze ngo uburenganzira bw'umwari n'umutegarugori cyane mu gukumira n'izinda zigiterwa abana b'abakobwa bakiri bato, ari n'ikibazo kiri no mu gihugu cyacu tutanagice ku ruhande, kuko nk'uko imibare igaragaza mu mwaka ushize wa 2024 honyine hagaga inda zirenga 22 hafi n'ibihumbi 4 biri hejuru. 2023 byari nabyo 23 usanga imyaka byagiye kuba imibare iguma hamwe cyane isa n'ijya kuzamuka. Bisobanura ikire nk'umugabo ndetse n'umuntu inara mu bintu by'ubuzima usanzwe global specialist. Iki ni ikibazo kireba inzego zose nta uvuyemo, kandi mu kugikumira no kukirwanya kiri mu maboko yacu twese. Iki none mwavuze nk'umugabo nitwena n'ubundi tusa nkaho turi bagitera ariko ushaka kubona n'ubundi bagikemura gukemura. Nitwe tubamo batera izo nda, twe no kwamo bashobora no kuzikumira. Ni urwego umugabo ari ngombwa muri aya majwi dukeneye, muri izi bikorwa dukeneye. Iyo tuvuze uburenganzira cyangwa se ubwisanzure no kwigenga ku byerekeranye n'ubuzima bw'imyororokere ku bana b'abakobwa ndetse n'abagore, bisobanuye ikintu kinini cyane. Ubundi ubuzima bw'imyororokere n'ubwa nyirabwo. Ni ukuvuga ngo njyewe ubuzima bwanjye bw'imyororokere nta wundi muntu ukwiye kuba bugenga, nta wundi muntu ukwiye kuba butegeka. Niyo yaba ari umugabo twashakanye, aba akwiriye kumenya yuko ibibazo nagira muri nyababyeyi ari jyewe ubigira, ibibazo nagira mu kubyara ni njyewe ubigira, ibibazo nagira by'imihango ni njyewe wa mbere ubyumva. Mu by'ukuri rero aba bana b'abakobwa bakwiriye kumenya neza yuko ubuzima bwabo bw'imyororokere ari ba nyirabwo. Ahangaha bizadufasha iki? Bizadufasha ko nibisobanukirwa bakamenya uko imibiri yabo ikora, bakamenya uko imibiri yabo iteye, bakigishwa imihindagurikire y'ubuzima, bakigishwa ibyerekeranye n'ukwezi k'umukobwa, bakigishwa uko imisemburo izamuka n'uko imanuka, bakigishwa ibyerekeranye n'iminsi y'uburumbuke. Bo ubwabo bazasobanukirwa ko imyororokere ari ubuzima bwabo baburinde, tudategereje ko hari undi muntu wo hanze uburinda. Nubwo natwe twese turi abarinzi koko ba bagenzi bacu, kuko ndi umurinzi w'umwana w'umukobwa uwo ari we wese, si ngombwa nabyaye gusa, ariko uyu mwana namenya ko afite amahitamo ye. Akenshi iyo duhugura abana mu bigo by'amashuri hanze mu byaro, tubigisha kuvuga oya. Nuko akwiye kumenya ko kuvuga oya ari uburenganzira bwe. Ntago ikintu cyose umuntu agiye kumukoresha akwiriye kumva ko akwiye kuba gikora, ahubwo afite ya autonomy cyangwa se afite bwa burenganzira bwo kubihakana. Ahangaha rero bizatuma abakobwa cyangwa se n'abagore bamenya ko ubuzima bwabo bw'imyororokere ari ubwabo. Igihe umwana w'umukobwa cyangwa umwana w'umwangavu w'umukobwa cyangwa umugore afite ubwisanzure cyangwa uburenganzira bwo kumenya ubuzima bwe bw'imyororokere, akamenya n'uburenganzira afite, bizamufasha kugira amahitamo meza ku bijyanye
n'uko azitwara, kuko imyitwarire ye izagira uruhare ku buzima bwe. Namenya neza ukwezi kwe, akamenya uko agomba kwirinda inda zitateganyijwe, akagomba uko ashobora kwirinda indwara zandurira mu myanya mu mibonano mpuzabitsina idakingiye, ubwo bumenyi nibwo buzamufasha kugira amagara mazima, buzamufasha kuba umuturage mwiza utanga umusaruro, utishyira mu byago byo kwandura indwara runaka, bimufashe kuba umubyeyi mwiza ubyara abana yateganyije, akababyara igihe yateganyirije, akabyara n'umubare yifuza. Ubwo rero ubwo bumenyi ni ubw'ingenzi kuri buri muntu wese w'igitsina gore, kugira ngo amenye umubiri we, yisobanukirwe, agire amahitamo runaka y'icyo azaba mu gihe kizaza, binyuriye mu gusobanukirwa uwo ari we, gusobanukirwa uko umubiri we ukora, gusobanukirwa icyo yakora ngo yirinde ibyago runaka kandi azagire ubuzima bwiza. Mu mateka turi gushaka no guhangana nayo no muri kino ikibazo cy'uburinganire, harimo ikintu cyagiye kibaho ko umugabo yasaga nk'aho uyoboye ibitekerezo, imyanzuro n'amahitamo y'umugore, cyane ku bijyanye n'imikoreshereze y'ubuzima n'imyororokere. Igihe umugabo uko ashaka mu byumviro bye, mu mahitamo ye, agashaka kuyobora umugore muri iyo myumvire ye. Icyo ni cyo kintu tuvuga ngo autonomy ninde uyifite. Umugore afite rwose udahangarwa, uburenganzira nasubirwaho, uburenganzira ntagishwa impaka ku mahitamo n'imikoreshereze no kuyobora ubuzima bwe bw'imyororokere. Umugabo ahaza ntahandi bagomba kuganira, hakabaho n'uvuga ngo kwemerekanyaho cyangwa se consentment, kubyumvikanaho. Ikindi nkuko bagiye basobanura neza ari umubyaza cyangwa n'uyu mufatanyabikorwa, ingaruka nyinshi zigaruka kuri wa mukobwa, kuri wa mugore iyo uburenganzira bwe bwabangamiwe. Ni hahandi koko umukobwa ashaka kubona yatwaye inda, kandi iyo atitwite niwe ujyana n'iyo nda, bizakurikiraho niwo bikurikiraho cyane. Umugabo ahanini usanga iyo bitamugarukaho kenshi. Ikindi nkuko turi kubisobanura, ntabwo ubuzima ari akantu nigeze gukunda, nabonye mu bantu bapromotinga, nanjye ngira ngo naka moto keza avuga ngo my body my right. Ubuzima bwanjye n'uburenganzira bwanjye. Ngira ngo naho rero tugomba kubyemera nk'abagabo, tutanabigiyeho impaka rwose. Ubuzima bw'imyororokere ari jyewe, turi no ku ruhande rw'abagabo, n'ubwanjye n'umugore n'ubwe, aho tubuhuriza nuko tugomba kubyemerekanyaho. Ikibango ni iki bikiri mu muco wacu, n'amahame yose yo muri sosiyete ashobora kugira ingaruka mbi cyangwa se kubangamira iri hame ry'uburinganire n'uburenganzira bwuzuye kumuhabwa cyangwa se akwiriye umukobwa, umwari, umutegarugori muri rusange. Ijambo guhabwa ndajya ndikuramo kuko ntabwo muhabwa uburenganzira mwarawuvukanye ko twawuvukanye, twe tubuhabwa n'Imana mu kubaho. Mu mico yacu twakuriyemo cyane no muri Afurika, si no mu Rwanda gusa, muri Afurika dusa nk'ababihuriyeho. Icya mbere ni kuvuga ku bijyanye n'ubuzima bw'imyororokere cyangwa se ku bijyanye n'imikoreshereze y'ubuzima bw'imyororokere cyane bitse musange, byabaye ikintu cya tabu. Ntabwo abantu bashaka kubivugaho. Iyo rero bibaye ikintu bisa nka tabu kutakivugaho, bizana za ngaruka ko abantu bakora ibyo badasobanukiwe. Ikindi kiri muri culture yacu cyangwa se mu muco wacu, ni kwa kundi kumva ko umugore nyine, umugabo ari boss, umugabo niwe muyobozi. Ngo imigani tugomba no guca, intare ntikumirwa, ibintu nk'ibyo hari nyine, ngo umugabo icyo ashaka nicyo kigomba gukorwa. Icyo rero usanga aho umugabo agomba kuyobora nyine sosiyete, umugore mu myumvire ye, iyo mukarica byari biri mu muco kandi tugomba kurana. Ari n'ahantu, si no mu mico yacu gusa, nari n'indimi zabitujyanagamo.
nkunda gutera urwenya nko mu gifaransa haba hari abadamu n'ubwa miliyoni 10 hari umugabo umwe bakabihindura bikaba iri bikavuga umugabo akabayobora aho kuvuga ngo ers bavuga ngo iriso cyangwa se iris. Ibyo rero ntabwo tugomba kubyumva, tugomba ibyo tugomba kumva ko iyo myumvire ijyanye n'umuco ijyanye n'uburyo sosiyete yubatse ibintu igomba guhinduka cyangwa igomba gusobanurwa neza. Ikindi busorezeho muri orientation muri ngo parental turashaka, hari ikintu usanga ababyeyi n'abana kuticara ngo habe gusasa inzobe. Twakoze umwana abaza umwana avuka gute, byakubwa ngo aturuka kwa muganga cyangwa se baturuka mu mukondo. Byose ni imyumvire iri mu muco igomba guhinduka. So icyo navuga ni uvuga ngo umuco wacu ntabwo watanze urubuga rusanzuye mu kuganira no gushira no guha amakuru ahagije kujyana ku bana kujyanye n'ubuzima bw'imyororokere cyangwa se ku buzima bw'imikoreshereze y'ibitsina muri rusange. Kuba ababyeyi bahisha abana b'abakobwa ukuri ku bijyanye n'imyororokere yabo biramutse bivuyeho, ababyeyi bakabwiza ukuri abana babo, bakababwira mwana wanjye ugeze mu gihe cy'ubwangavu, uzapfundura amabere, uzamera incakwaha, hari ubwo yabuzaza hasi ku gitsina n'ibindi, uzajya mu mihango, icyo gihe uzaba ushobora gusama uramutse ukoze imibonano idakingiye. Umwana w'umukobwa nabimenye hakiri kare, ubwo bumenyi buzamufasha kwirinda. Nibumufasha kwirinda, amenye ubwenge yakoresha igihe aramutse ahuye n'imbogamizi runaka mu mubiri we. Ikindi bizatuma abana b'abakobwa benshi habaho kugabanuka kw'inda zisamwa zitateganyijwe, cyangwa abana b'abakobwa basama bakiri bato, kubera ko bazaba barahawe ubwo bumenyi bakiri batoya. Bazaba barahawe inzira runaka bagomba gucamo kugeza igihe bazagera igihe cyo gusama babiteganyije, akavuga ngo niteguye kuba umubyeyi. Ubwo rero babyeyi rwose mudufashe, mujye mwigisha abana banyu, mubabwize ukuri. Erega iyo mutabibabwiye babibwirwa n'ababashuka. Urakoze cyane. Ibintu by'umuco ni ikintu kinini cyane. Umuco ni ikintu kinini, kandi burya baravuga ngo agahugu umuco akandi umuco. Ni ukuvuga ngo imico yacu iratandukanye ku byerekeranye n'ubuzima bw'imyororokere. Inshuro nyinshi rero icyo duhuriraho twese, haba muri Afurika ndetse no mu yindi migabane y'isi, usanga hari aho batavuga, nk'uko bagenzi banjye bari babivuze, amakuru ya nyayo ku buzima bw'imyororokere. Ibyo bituma rero community yacu cyangwa se sosiyete yacu igira ibyo bibazo byinshi cyane by'inda zitateganijwe, tukagira abagabo benshi cyane bafungwa kubera ko bagaragaye icyo cyaha cyo gufata abana ku ngufu. Usanga nyine sosiyete iba ifite ikibazo. Uwo muco rero uramutse ukuweho, icya mbere abana bacu b'abakobwa bagira iterambere rirambye. Ni ukuvuga ngo bwa buzima bwabo bw'imyororokere bwazagera igihe cyo gusama no gutwita yaramaze gukura, afite ubushobozi bwo kubyara, bikagabanya impfu z'ababyeyi bapfa babyara, ndetse bikagabanya n'impfu z'abana bapfa bavuka. Ikindi byakorohereza inzego z'umutekano, kubera ko iryo kurikirana ry'abo bagabo bakoze ibyo byaha zagabanuka. Noneho ya maboko menshi cyane y'abagabo bafungiye muri gereza yaguma muri sosiyete agakomeza agakora. Abo ni abagabo rimwe na rimwe baba banavuye mu ngo zabo, ugasanga ya miryango basize ihuye n'ikibazo, na wa mwana w'umukobwa bateye inda yahuye n'ikibazo. Icyo gihe izi rero ibyerekeranye n'umuco no guceceka no kutavugisha ukuri bikuweho, abantu bose bamenya uburenganzira bwabo bakanarindana. Ibyo bigatuma sosiyete yacu iba nzima, kandi tugakorera igihugu twese dufite imbaraga. Rero ntekereza ko kuri uyu munsi mpuzamahanga w'umugore, icyo turi kuvuga cyane, turi kuvuga ku ijwi ry'umwana w'umukobwa. Niba uyu munsi isi yamuzanye mu nsanganyamatsiko, ni uko umukobwa yamaze kugaragara ko afite ikibazo. Nibo bana benshi cyane bata amashuri. Icyo gihe rero uyu muco no guceceka n'ibikurwaho, tuzabona abakobwa benshi bagraduatinga, tuzabona abana benshi b'abakobwa barangiza amashuri yabo bakajya mu makaminuza ndetse bakazubaka ingo zimeze neza. Murumva ko ni ikintu cyagira uruhare runini ku iterambere ry'igihugu ndetse n'isi muri rusange. We ni ikintu nakongeraho, tunanashimangira, iyo tuvuga umuco ntabwo dukora kirazira. Kwari icyo bita umuco na kirazira. N'abantu bagiye banabyumva neza ko hari nabo abantu batangiye kuvuga uburenganzira, hari n'ababirenga bakajya muri kurengerera kirazira. N'icyo twita
values indangagaciro indangagaciro rero umuco nta kuvuga ku muco kuvugurura umuco reba ukuntu wawujora ntabwo ikuraho kirazira no indangagaciro. Icyambere usanga wenda umwana w'umukobwa bambara ubusa, kuyambika ubusa, kucyandagaza, nabyo birateye cyane muri social media, ni imbuga nkoranyambaga, no kuba bakoreshwa ku nyungu z'abandi. Usanga umwana w'umukobwa ari gukoreshwa nka mu rwego rwa marketing, publicity, even na trafficking, wambara ubusa kugira video yanjye zagaragare neza, wambara ubusa kugira ngire bigire view, wambara ubusa ibicuruzwa mu gihe kizagende, cyakaba nyine n'abandi ari byo trafficking nabyo birimo. Ikindi umuco n'undi, iyo tuvuga ku muco ntabwo turakora cya kintu cyo ku mwari n'undi agomba kugira indangagaciro z'umwari nyarwanda. Buri mwari nyarwanda sibyo, wa mwari wubaha abakuze, wubaha ikigeragezemo, wubaha indangagaciro z'igihugu, umenya kirazira, umenya icyo nicyo. Mu burya uburenganzira ni bushimangira kirazira n'indangagaciro burya. Nihe twifuza ko umwari umutegarugori wacu agera mu bijyanye no guharanira no gushimangira uburenganzira bwe. Nihe twifuza kumubona. Icyambere twifuza ko yagira icyo bita kuba yashobora kugira space, umwanya usanzuye wo gusobanura uburenganzira bwe no kugira amahitamo asobanura n'imyanzuro ye, nta mbogamizi, nta kumeza uwo mwanya ukaba uhari, ari mu guharanira uburenganzira bwe, hari no kubugezwaho, akabyira uwo mwanya rwose ufunguye. Ikindi twumva ko hagombye kubaho, agomba kuhabwa cyane nk'abakiri bana bakiri batoya, abari guhabwa amakuru yuzuye ku buryo uwo mukobwa akora afite amahitamo ashingiye ku bumenyi no gusobanukirwa. Bisemo iki kuko nsobanukiwe ikiza kirimo n'ikibi kirimo, ndetse ikikora ko nzi icyo ku buryo nta hantu atazahura n'abandi bamuhuzagurikisha ukamukoresha ibidakwiriye. Numva ari aho ngaho cyane tugomba kugera, twifuza ko umwari wacu cyangwa se umutegarugori wacu, umutegarugori yagira mu guharanira uburenganzira bwiwe. Urakoze cyane. Ntekereza ko kimwe mu bintu twifuza kubona ku bakobwa bacu ni ukubabona ari abantu bafite nabyita nka positive mindset, imyumvire cyangwa imitekerereze mizima. Ni ukuvuga ngo ntahore ategereje ko hari umuntu uri butere intambwe ya mbere ku bimureba, haba ku buzima bw'imyororokere cyangwa n'ibindi, ahubwo nawe akumva ko yagera kuri rwa rwego rwo gutera intambwe ya mbere mu byemezo bimufatirwa. Ikindi ni uko aba bana b'abakobwa cyangwa se umugore muri rusange, inshuro nyinshi usanga ari abantu baba bafite ikintu kimeze nk'ubwoba cyangwa igihunga no kutabona ejo hazaza, mu kwitinya. Iyo rero basobanukiwe n'uburenganzira bwabo, bakasobanukirwa n'ibyo bemerewe, bakamenya za kirazira, ibyo bituma atinyuka, akaba azi ngo ibingibi amategeko arabinyemerera, ibingibi amategeko arabimbuza. Icyo gihe rero abafite ni nko kuba abafite freedom cyangwa se abafite ubwisanzure bwo kubaho. Iyo tuvuga ubuzima bw'imyororokere ni ukubaho, uyu muntu afite ubwisanzure bwo kubaho. Iyo umuntu afite ubwisanzure bwo kubaho, aracuruza bikemera, ariga bikemera, aratembera bikemera. Ni ukuvuga ngo ikindi twavuga aha ngaha, dutegereje kubona abana bacu b'abakobwa bafite ubushobozi. Reka tuvuge kuri empowerment, bari empowered ku buryo bo ubwabo bashobora kuvuga ngo niba nkeneye ku taxi ndayigurira, mfite amafaranga. Icyo gihe nta muhungu cyangwa se umugabo azabitegaho. Nibaramara kugira ubushobozi bwabo mu buryo bw'umutungo cyangwa se bw'ubukungu, reka mvuge ku mafaranga, azagura umwenda, yambara umwenda uko yumva ashaka kwambara, azarya yumva uko ashaka kurya, azatembera. Ni ukuvuga ngo nta bishuko, nta n'umuntu uzamufatira imyanzuro ku buzima bwe kubera ko we azaba afite bwa bushobozi. Ntekereza ko ariho twifuza kubona abakobwa bacu bagera, niho twifuza kubona umugore wese agera kuri rwa rwego ubwe ashobora gufata imyanzuro ku buzima bwe, kandi akaba yihagije no mu buryo bw'umutungo n'amafaranga. Kubera ko tuba twifuza yuko buri gihe tubona umwana muzima n'umubyeyi muzima, twifuza kubona
umubyeyi uje kubyara ari umuntu ugejeje imyaka y'ubukure yemewe. Icyo gihe bizamurinda ibyago byinshi. Urugero, bizamurinda kubyara umwana atateganyije cyangwa atiteguye kuba umubyeyi kurera, kuko iyo umuntu abyakira umwangavu nawe aba agikeneye kurera, nawe akaba ahawe inshingano yo kurera undi. Icyo gihe biba inzitizi ku iterambere ry'uwo mwangavu wabyaye. Bishobora bitewe n'ubushobozi cyangwa ababyeyi be bazamuha. Hari igihe aba ari n'imfubyi adafite uzamufasha ngo asubire mu ishuri, ugasanga abaye wa mugore w'indushyi uhora utunzwe no gusabiriza cyangwa kwiyandarika kugira ngo abone amaramuko. Rero twifuza kubona umubyeyi ushobora kurera umwana agiye kubyara, uzashobora kumwitaho, uzashobora kumwitaho mu buryo bw'ibyiyumvo, akamurera neza, akamuha urugero rwiza, atari wa wundi uzamuzaniraho abagabo yicuruza. Dukeneye kubona umubyeyi tubyaza ari wa mubyeyi ufite ubwenge bwo kuzarwaza wa mwana igihe yarwaye, kuko naba ari umwangavu umwana we akarwara, ashobora no kubura ubwenge bwo kumujyana kwa muganga cyangwa akabura ubushobozi bwo kumuvuza, ugasanga wa mwana apfuye imburagihe, apfuye atagejeje imyaka 5. Ugasanga wa umubyeyi twe twifuza kubyaza ni wa mubyeyi uzabasha kugaburira umwana we indyo yuzuye. Uzasanga abana benshi bafite imirire mibi ari abana babyawe n'abandi bana bagenzi babo, kuko nabo ubwabo ntibafite ibyo barya, bakabura ibyo bagaburira ba bana babyaye. Ubwo rero bangavu, bakobwa bakiri bato, twifuza yuko musama mutwita mwabiteganyije kandi mugatwita mwiteguye kurera, namwe mwakuze mwagize iyo mujya, mushobora kwibeshaho kandi mushobora no kurera abo mubyaye. Biranshimisha kubibona muri kino kiganiro nk'umugabo. Binatumye hari n'izindi mbaraga zinzamo mu guharanira no kuba umwe muri he for she. Ari ikintu tugomba no kwemeranyaho. Ntabwo uyu munsi ntabwo ari umwe mu mwaka ngarukamwaka tuha abagore. Ntabwo hari abagore ngo oya, ntabwo ari cyo gisobanuro cy'uyu munsi, tariki 8 z'ukwa 3. Oya, ahubwo uyu munsi turizihiza ibigwi by'abagore, ubutware bya byiza by'abagore. Muri uwo mwaka mudukora ibyo bintu byiza, muturera, mutubyarira abana, mutubereye intwari, mutubereye kwa babyeyi. Uyu munsi twatutsi ni celebration. Ntabwo rwose ari umunsi umwe tuba mu minsi 365 cyangwa se mu minsi igize umwaka. Icyo bantu tunacyemerekanyeho. Mbese ni gift tuba tugiye kuza tubashimire, tuba tutsi mwarakoze babyeyi, mwarakoze abategarugori, mwarakoze bari. Ikindi nko twagiye tubigarukaho, dukeneye ko uyu munsi umugore atavugirwa, dongo cyangwa umuntu atagira umuntu umutwarira ijwi, cyari haba n'uwo mwangavu, haba n'umubyeyi. Oya, we ahubwo nahabwe ubushobozi, we ubwe yitwarira ijwi, yivugire, we natwe tugende tumwikiririza, katuvuye gutyo, sibyo? Tumwikiririza. Ikindi ndashaka kunagarukaho, gushimangira iri hame ry'uburinganire, ihame ry'ubwuzanye, ihame ry'uburenganzira no gukumiriza inda zikiri mu bari cyangwa mu bana bakiri batoya, ni inyungu cyane ku bagabo. Uko anabigarutseho tunabyumve gutyo. Ntabwo twifuza ko twagira abagabo bahera muri gereza bagasingo zabo, ngo naba bana basize mu rugo nabo bakaza kugerwa na zangaruka, ari wateye inda n'uwasize mu rugo bikamujya kubera kugwa muri ibi byaha bya no kwica uburenganzira bw'abari. So cyane bandi buse nk'usorezaho kuri iyi ngingo, ndahamagara abagabo, igitsina gabo, abagabo rwose muze dufatanye n'abashiki bacu n'ababyeyi bacu. Nta muntu udafite ahuriye n'umugore mu buzima bwacu. Ntabwo duhanganye mu burenganzira, ngo turukuzanya ngo tutere iterambere ryiza ku gihugu cyacu, ku muryango wacu
ndetse no ku isi muri rusange. So njye mpamya ko ndi umwe mu bagabo bafite ubuhamya bw'uko iyo umugore ahawe agaciro, iyo umugore yishimiwe mu gaciro kiwe, bigirira igihugu n'umuryango akamaro muri rusange. Kuri uyu munsi mpuzamahanga w'abagore, twese ababyaza turifuza kuzajya twakira muri materinite ababyeyi baje kubyara bujuje imyaka y'ubukure batari munsi y'imyaka 18. Ibyo bizadufasha kugabanya impfu z'abana n'ababyeyi, kandi bizadufasha kugabanya abana bafite imirire mibi. Kuri uyu munsi mpuzamahanga w'umugore, ngewe icyifuzo mfite ni ukubona umugore wese ateye imbere, kubona umugore wigira mu byerekeranye n'ubuzima bwose, kubona umugore ufite imitekerereze mizima, kubona umugore ufite ubuzima bwiza, ushobora kubona ibyo kurya, ushobora kubona imyambaro. Ndifuza kubona umugore ufite amafaranga yigengaho, avuga ati aya ngaya nayakoresha mu buryo ubu n'ubu. Iyo mvuga ibi ngibi mpita nibuka abagore benshi cyane bakoresha imibiri yabo kugira ngo babeho. Ntabwo imibiri y'abagore ari ikicuruzwa. Umubiri w'umugore ni ubuzima. Rero bakwiye kuba ari abantu bafite ubushobozi bwo kubona ibibabeshaho batagurishije imibiri yabo. Ikindi, kuri umunsi mpuzamahanga w'umugore n'umwana w'umukobwa, numva nifuza kubona abana b'abakobwa biga bose bari mu iterambere, nta mukobwa utwite. Ni ibintu rero bijya bivuna umutima wanjye iyo ndi kujya kubashaka mu cyaro, aho iwabo babashyize mu mibyuko batabemerera kujya ahagaragara. Izi nda ziterwa abana b'abakobwa bakiri batoya baba basambanijwe cyangwa bahohotewe, usanga akenshi zibashyira mu byo twakwita isolation, cyangwa se zibashyira ku ruhande, ugasanga ni abana bari ku ruhande. Numva nifuza kubona abakobwa bose bari free, banezerewe, bishimye, nta mukobwa wahejejwe inyuma nuko yatwise bikamutera isoni. Rero numva kuri uyu munsi mpuzamahanga w'umugore isomo natanga ari uko, nk'uko twatangiye tubivuga, reka twese duhuze imbaraga zacu. Ibishobora gukumirwa tubikumire, umugore n'umukobwa babe beza, babe bazima, babe abantu bizihiye igihugu, bizihiye isi muri rusange. Ubutumwa natanga nk'umugabo kuri uyu munsi mwiza, kuri bino birori, navuze ngo dusangire ibyishimo n'abategarugori, ababyeyi bacu, bashiki bacu. Icya mbere, ubutumwa bwa mbere ndabuha abagabo bagenzi banjye. Dufatanye kurwanya no gukumira isambanywa rikorerwa abana batarageza imyaka y'ubukure. Ariko n'abadamu bagejeje cyangwa icyo bagejeje ko basambanwa ku ngufu, n'abafatwa ku ngufu, n'ababikorwa mu rwego rw'ihohoterwa. Ikindi, ku bagabo ndagaruka, twumve ko ntabwo duhanganye n'abagore muri gahunda y'iterambere no guha agaciro no gusubiza no kubaka urwego rw'uburinganire. Ntabwo ari uguhangana, ahubwo ni ukugira ngo twubake sosiyete twese dushyira hamwe kugira ngo dusangire amahirwe aba muri sosiyete twese twibonyemo mu bikorwa y'ubuzima. Ikindi, message ya gatatu cyangwa tubona nabwira, navuga nk'umugabo, nuko ni twewe ijwi ryacu ryagira imbaraga cyane iyo navuze ngo twungane cyangwa se twikirije abagore, abadamu, abana n'abategarugori muri rusange. Ariko nagaruka nshima cyane inzego zitandukanye cyane igihugu cyacu, ari mu buyobozi, ari inzego z'ubuyobozi zashizeho iri hame ry'uburinganire n'ubwuzuzanye mu muryango cyangwa se muri gender perspective. Kandi ibi ngibi tuzakomeza tubivugeho, tugaruke tubiganireho kugeza ubwo twese byazabyumva kimwe, bikazajya bikaba bimwe mu bigize umuco, ahubwo bimwe mu bigize umuco wacu. Mu gihe cy'imyaka 30 ishize, ubwo abagore bahabwaga agaciro, mu by'ukuri reka tubonereho gushimira Perezida wa Repubulika
yacu Paul Kagame uburyo yashyize imbaraga mu gushyira abagore mu nzego z'ubutegetsi. Usanga ahantu hose mu nzego abagore barahari, mu bafata ibyemezo abagore barimo. Rero kuri uyu munsi rero reka nawe tumushimire kandi tumubwire yuko abagore b'abanyarwandakazi tuzirikana cyane imbaraga ndetse n'ubushobozi yabikoreshejeho cyane kugira ngo uyu munsi tube tuvuga ibi ndetse tube dukora n'ibi biganiro. Ibi nabyo nibyerekana ko mu Rwanda iri somo ry'uburinganire ndetse n'ubwuzuzanye ryamaze gufata intera. Abagore bava mu mibyuko, abagore bava mu bikari, nabo baza mu nteko, baza muri za minisiteri, baza mu nzego zose z'ubutegetsi, dusanga umugore ahari. Ibyo ngibyo bikagaragaza yuko dufite imiyoborere myiza. Rero kuri uyu munsi twashimiraga perezida wacu Paul Kagame kuri iyi ntambwe yateje umugore kugeza muri iyi myaka, ndetse dutekereza ko no mu yindi myaka izaza ibi bizakomeza.